sengero, inzira zijya kwiruhukira mu gihe abantu bananiwe, inzira zijya mu butembere, inzira zijya kuzana imigisha. Izo nizo mfunguye kuri aba bantu. Urakoze, ndagushimiye mu izina rya Yesu. Amina, haleluya, amina, haleluya, haleluya, amina, amina, haleluya, amina, haleluya, amina, haleluya. Sengeye abana batiyongera ibiro, sengeye abana badafite apeti, sengeye abana badakura, sengeye abana bazahaye bakure mu biro bike, ndabasengeye. Bamwe bafite ingo zitabuze ibiryo ariko aba bana ni ingwingiri, aba bana bavane mu bugwingiri, ndabasengeye. Abana barwaragurika, sinzira zora kwa muganga, imiti yuzuye utubati, amaseho, ibinini, abantu baracanganyukiwe, indwara itarakira, haraza indi. Aba bana mbakiye ubuzima mu izina rya Yesu. Uwiteka, nsengeye abakecuru n'abasaza bageze igihe cyo gutinya gupfa, bageze igihe cyo kurya ibyo baruhiye, bageze igihe cyo kubona ibyishimo by'abuzukuru n'abuzukuruza. Mbakiye uburinzi, ntibagakenyuke, ntibagapfe nabi, ntibakamugare, ntibakagendere ku mbago, ntibakicare mu tugare, ntibakabe muri bomboni, ntibagahume. Ndabasengeye. Uwiteka, barakoze baravunika ariko ntibarabona ibyiza by'ibyo bavunikiye, ndabasengeye. Haleluya, haleluya. Turi mu kwezi kwa sinzatuza, ntutuza utabarengeye. Hari abakecuru hano bumva za rusoka mu mugongo, izo rusoka ndazivunaguye. Hari abumva ngo ni za rubaga impande, abandi bahuzwa ibiryo bageze ku ntagaraso ryo barashaka ibirura. Ndabasengeye abakecuru n'abasaza baraha, imbaraga z'Imana zibaho ubuzima, ubongeremo amaraso mashya, magufa yongere abe mashya, biyuburure, barya ibyo bavunikiye, babeho neza. Uwiteka we, abandi bamama bakuza, abakecuru n'abasaza bari mu bukode, Uwiteka we, cinkoni zamba, cinkoni zamba, cinkoni zamba, hera hari ya ruguru kuri aba bakecuru n'abasaza. Buri kwezi baza kwishyuza, hari abasenyewe inzu zabo, hari abataraba mu mazu yabo, babitangiye bikino bashakiramo, babyariramo, none buzukurije mu bukode. Ibi birakabije Mana. Aba bakecuru ndabasengeye n'abasaza, kera abakecuru n'abasaza bagiraga ibikingi, bakamenya aho bahinga utuboga, bakamenya aho bashyira inka, bakamenya aho bahinga ibiti biribwa. None bucya bimuka. Ndabaririye, basaziye mu bukode. Ibi ni ibiki Mana, gukodesha ufite abuzukuru, umwana wabyaye akaba mu bukode. Aho umwuzukuru yaje gusura sekuru, yagaruka agasanga siho aba. Ejo yamusura ahandi, yagaruka agasanga siho aba. Akabaza nyina ngo kwa sogokuru bagiye. Uri Imana ifite amazu, wantumye kuri ubu bwoko, urambwira ngo nzabasengera, uzabatabara. Ariko iki cyiciro kirambabaje amasaha. Iki cyiciro cy'aba bapapa bakuze, abakecuru bakuze. Uri Imana ifite amazu, iyi mirambo ntizasohoke mu bukode. Uwiteka, Uwiteka, Uwiteka. Bamwe barwaye puresha, kuzinga amatera umuntu ashaje, kwikorera amabasi umuntu ashaje. Twebwe tukiri bato twarabyihanganiye, ariko kuri inshuro tabara abantu bafite abuzukuru n'abuzukuruza. Batate ntabwo iyi myaka ibemerera
kwirirwa bazunguruka baracunaguzwa ngo inzu zifashe nabi, hari gucunaguzwa umunsi ukira. Mana, kubona umuntu ungana na mama ahabwa piriyave, nyemerera wumve gusenga no kwinginga kwanjye, umbera aba babyeyi amazu. Isi n'ibiyuzuye ni ibyawe, inyoni zifite aho zitaha, inyaga zifite imyobo zitahamo, ibisimba biremeye amashyamba n'ibihuru bibamo, ariko aba babyeyi bari kwakirira abakwe n'abakazana mu bukode. Mana, ibi birakabije. Aho bafatiye irembo, iyo basubiyeho muri gusaba basanga barimukiye ahandi. Uwiteka, nzi ko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Usubiza aba bantu, uzabugiriye neza, uzabugiriye neza, uzabugiriye neza, uzabugiriye neza, uzabugiriye neza, uzabugiriye neza. Abantu hano amadeni arabishe, bamwe ntibasinzira, abandi imitima iri kubavamo kubera amadeni. Abantu bagize ibihe bibi, Satani azana ubukene, azana imyirare. Abantu barakennye Mana, abantu barakennye Mana, abantu barakennye, urwego bagenda bivugisha nk'abasazi. Kandi warambwiye ngo nze sengera abantu muri uku kwezi kwa kane kwitwa sinzatuza, kandi kuri kubura iminsi mike ngo kurangire. Nzi ko no mu minota mikeya uri Imana ikora, nzi ko no mu minota mike watungura abantu, tungura aba bagabo. Mana, sengeye abagabo bari hano. Hari abagabo bifashe mapfubyi, Satani yarabafungiye, ariko nawe hari abo wafungiye, ariko kingoni zamba. Umugabo umara ukwezi atarabona inote ya 5, umugabo umara umwaka ataragurira umugore igitenge, umugabo umara igihe kingana gutya ataratahana umugati mu rugo iwe. Mana, aca inkoni zamba, aba bagabo baha umugisha. Ndabizi neza ko hari abakunaniye bari mu bihano, ariko nta muntu wakunaniye waza kumara isaha hanaje gusenga. Uyu ntabwo yakunaniye, ntabwo yakunaniye. Warambwiye ngo abazaza hano nzabasengera. Ntabwo uyu muntu yamara isaha nahicaye yarakunaniye. Umwanya wose tugiye kumara hano, ubu umwanya w'umugisha. Ujye kwa muganga usure abarwayi. Hari n'abarwayi babuze kigemurirwa, hari n'abarwayi bifuza isupu bayibuze. Mana, barwaye indwara, barwaye n'inzara. Umuntu baramuha imiti nta kinyomoro, baramuha imiti nta supu. Biramara iki? Watabaye ubwoko bwawe Mana. Hano hari abarwaje, hari abankurikirana barwaye. Rengera ubwoko bwawe. Uri Mana umva bagusenga. Waravuze ngo ibibazo nibiza, abantu bitiriwe izina ryanjye bakanyegera bakanyambaza, nanjye nzabumva ndi mu ijuru. Nzabumva, uzatwumva, uranyumva. Uzabumva ndi mu ijuru, mbakiriza igihugu. Kiza uyu muntu uri hano, uyu muntu waje guterana, mugirire neza muri byose. Izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka wera. Amen, amen, amen.